Ehe, uyu munsi noneho tuje duturutse hehe I Bugande. Ndebera uko abapolisi b'Ubugande bagowe nk'uyu mumotari. Inzika afite uyu mupolisi koko zirangana gute? No mupolisi se cyane umusirikare. Ariko ari gushaka kumugonga. Wewe. Obanya n'abasonyi wabana mwe. Ne mugende mu maso tewali buzibu. Ni isasu ry'umuntu. Cyonzicyo. Ariko tutarava I Bugande, abagabo b'i Bugande ngo mubyina gute? Gutya. Lemon parango. Bagaya n'abatabaliko banyonyerera bakwata ko tebatamanye ne befula batemanyiko ewe yula midemo Bwira abari biyoroshe uti nimubyuke. aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Daïla. Lemon parango. Non. Daïla. Lemon parango. Ni isasu ry'umuntu. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Daïla. Lemon parango. Non. J'ai du mal à imaginer ça réciproque. Dis même pas. Aujourd'hui aussi c'est un autre jour. Daïla. Lemon parango. No. Aujourd'hui c'est un autre jour. Daïla. Lemon parango. J'ai du mal à imaginer ça réciproque. Nibyazengurutse ku mbuga nkoranyambaga ko biba ari byinshi se. Uyu munsi tubihere hehe? Reka duhere kuri The Ben na Pamela mumaze iminsi mubibasiye ku mbuga nkoranyambaga. Niba ari uko bafite ubukwe mu kwezi gutaha. Bafashe ifoto ya The Ben ndetse na Pamela za kera, maze bandikaho amagambo agira ati inama y'umunsi, wowe na sheri wawe ntabwo muri babi. Ariko uyu wabyanditse ubu yashatse kwerekana iki? Mwabaye mute? God have mercy upon us. Video y'agafaranga asubiza umunyamakuru Irene naye yakomeje kuzenguruka mbona bamwe muyisubiramo kuri TikTok. Aragira ati ngi wawe uri umukire wowe uri umukire none ngi wawe uri umukire none ngi wawe kuzenguruka kuri no mihanda byavugishije abantu benshi. Ntabwo nakwibagirwa ubukwe bwa Kanimba na Soreye. Ese ubundi amazina yabo nyakuri nayahe? Reka nyakubwire. Umugabo yitwa Mazimaka Wilson, naho uyu mukobwa we yitwa Uwase Delphine. Aba bamenyekanye muri filime yabamenya, umwe yitwa Soreye undi yitwa Kanimba. Bagize gutya bakora gatwiko, maze muravuga koko mwaravuze we do. Byahereye harya hehe? Byahereye kuri Save the Date bubwaba bishyiriye hanze ngo ubukwe.
bwa bukwe bavugaga rero byarangiye bunabaye n'itariki bari bavuze bwarabaye da ariko si ubukwe bwabaye ntibikiwe barasabye baranakwa baranasezerana bambaye n'udutimba banza urebe mukura amashari mu mashi mukura amashari mu mashi Aujourd'hui aussi, c'est nyuma y'ubukwe ariko uyu mukobwa witwa Uwase Delphine na Kosoreye yaje kwihohora no kutubwira ko yatubeshye sore ngo bimeze bite batubanurire ibijyanye na save the date mwabonye yanjye ndetse na Kanimba mu by'ukuri nta bukwe dufite buri official ariko ubukwe turabufite muri filimi amateka y'ubukwe twakoze muri filimi inshuti zanjye abandakariye abanyishimiye Imana ibaha umugisha ni iby'igiciro mwanyeretse ko mu nkunda buriya no kugira abantu bagufuhira nabyo ni umugisha ariko mushonje muhishiwe ubukwe n'ubundi nzabukora ese kari agatwiko burya ese we mwibagiye ko kubeshya ari icyaha iri shyano nzarishingiranye ego ko mana yanjye ibyo mbonyeho ndumiwe ni ibyazengurutse ku mbuga nkoranyambaga kuri iyo mihanda yose utemberaho ureba amakuru yiriwe ndetse n'ibiri kugenda bivugwa cyane mu byavuzwe ariko harimo wa mukobwa witwa Joyeuse ngo wihebeye umuhanzi Juno Kizigenza yagize ahari cyangwa asohora indirimbo do ngiye uwanjye ni Juno Kizigenza ubundi njye napfa kubwe nta nkirizo irimo nta n'igitero kirimo indirimbo yanjye nta gitero kirimo nta bitero birimo mbese uko mwumvishe ari imiki awa nta kintu kirimo ko none se Joye Ariel wayizisheri wa Juno ubu ngubu wamubwira ntabwo wigeze utwereka ko mwagiye imbere y'Imana n'imbere y'amategeko so rero ntabwo ari umugabo wawe se ni ngombwa ko abikwereka kumva ufitemo n'akantu ntazira akishaza ese inzozi zawe zibaye impamo akagusaba ko wamubera umugore byaba bimeze bite kuri wowe sha nyine byaba ari byiza nubwita nshaka agataye keza nkareka kubyibuha se banyoko nase mu maso kuki wowe ariko se reka manze nibariza umuhanzi Bruce Melody kera ngo byari bimeze bite kera umuntu yanyitaga Kinyusi narababaraga cyane kubera iki kandi niyanga wabisize ikintu nta nekuteri kandi niyanga muri niba ari yanga niba ari baroke bari cyandikati nkajya numva Ikinyusi urakizi Imana Kinyusi ni igikweto mani cyacitse urumva ugaca ku muntu ngo ni umufana wawe ngaragukunda mu Kinyusi Melody ariko ubu ngubu narabyemeye izina nirikujije ngiye kuzayishyira kuri Instagram muri bio Kinyusi Melody abantu nabagomesha aba bantu niba abantu bumva ko ahajya ajyanye ibyifuzo bye Angel Bert Mutabaro umva winca mwishyira nanjye nakuretse nkora mu ntoki gato oya nikora mu ntoki ushaka kunshyiramo imyuka ntazi none se wowe Aline Sano kuva waba umuhanzi nako muririmbyi kera mbese mu mikurire yawe wewe byari bimeze bite nawe se byari bimeze nk'ibya Bruce Melody imikurire yanjye yose nakuze nzi ko ndi mubi urumva kubera ko nakuze nyine bambwira ibintu bitari byiza kuri njyewe nturire we ntabwo ndira komeza tubwire ahubwo bambwira ngo ndi mubi urumva bambwira ngo mfite agahanga kabi kandi bambwira ngo meze nk'abahungu nyine nta kintu na kimwe cyiza nakuze nzi ko mfite noneho naho ngiriye muri career hari abantu bampaga comments ngo ni mubi ngo ufite inganza ariko ngo ndi mubi noneho hari n'umuntu tuziranye gutya namwiyumviye abivuga ngo
nguriya mukobwa ariko shango ari talented ariko shango isura yaramwihishe vuga nti ene byarambabaje ariko kwa ko nari nsanzwe mbizi ko ntari mwiza ndagira no ntari ni past noneho ngiye no muri career abantu batangira kujya bambwira gutyo ngiye nkura nzi ko nari mwiza noneho mboneye amafaranga yo kujya niyitaho mpisha gahanga ukajya ukora ya misatsi buri gihe cyose uzandebe ntarugusha cyangwa se niyo nasukaga ariko numvaga ntari comfortable mu maso kuki wowe rero sinzi ukuntu nagiye hanze mbona ukuntu abantu bose bansariye ngo ndi mwiza muri West Africa not even West Africa no muri South Africa no muri Uganda ahariho hose actually nsanga ka gahanga kanye niko kari international yaba ndi bituruhehemure ni nawo ubwo biri loko nyine iri mu biganza by'Imana my future is in the hands games is in hands God. Reka tuve ku bahanzi ahubwo nibarize abakobwa. Ese byagenze bite ko bamwe na bamwe musigaye mwiba? Ngaho ndebera nk'uyu. yarankiza ibyo buri hano hepfo ni mutura yiri yarankiza narambira ngo ndebera hano gatoya ngarasha gihara mu rugo none rero n'umukobwa tonde basanga muri hari umukobwa. Ese uyu mukobwa kugira ngo bamuteze ibi ubundi yari yibye iki? Ni amafaranga yitwa amadinari mbahaye ikizami mwese hano muva mugende ni mumara kumenya uko idinari rivunja muzongera dukore press tutem conference Zongera dukore press tutem conference Zongera dukore press tutem conference Zongera dukore press tutem conference Mwana rw'abasore se mwebwe mutereta mute? Dore kagashano kanyanze sha nakiboneye kakajinga n'agaterese karangatira nta nisomye aho ubibonagamo ibiki watano ko kameze ubu kazarumbira kuyishiga urari umuntu uzagutereta wowe wabonye utereta rero meze neza byarambabaje cyangwa utukangatira utagira ngo uramba nkubona nkabona nana ko umwana umukobwa mwiza wibashye uri kuvuga ibigambo byinshi byinshi wakwiyose uburazi ngo afite umuntu ngahundire komeze nzaza cyane ukomeze kabanya amagambo umva ni ikiremba atagira atanakwiye naho gushyira ni ikiremba utinyuka ukastreza ko yakwasi ngo byara kubaje nge ndi kumwe nawe andushikise nagira ngo mu kinyarwanda umuhaye igikomkomani rero wibeshye Jesus Christ. Muva muri ibyo mujye muteretana bikunde abandi babibereye mu rukundo bibaniye mu rukundo haba mu bukene uyu mugabo arimo guserebura anniversaire cyangwa isabukuru y'umugore we yamusongiye akawunga gashyushye akahunga mvuga kahunga cyangwa muvuga kawunga uko muvuga kose ndabizi ko wamvise hanyuma mufashe mu maso uri kutwumva kuri radio agiye kumukorera surprise rwose umugore nawe ari guseka yishimye n'akawunga arakabonye baragakase bafashe icyuma barakata ari kumwifuriza isabukuru nziza akawunga ari kukarya bishimye ibeshye ibi ngibi ukorera umugore w'i Kigali akwereke ikigero cyo kunyurwa ufitiye muri buryo urukundo rwongeyeho kunyurwa banza ari sawa cyane aha ngaha kunyurwa biri ahubwo reka mpite nibariza Nzovu none se Nzovu ubundi wowe sinema wayitangiye ryari? Natangiye sinema nyarwanda muri 2006 kuva 2006 kugera 2023 ni iki kintu waratira umuntu imaze kukugezaho? Icyo nago amafaranga ntayo kuko impamvu nta mafaranga ntayo namwe abanyamakuru ntayo muduha nabo ducyana muduha nayo ariko icyo navanyemo umugore mwiza w'umukonyine. Umugore mwiza wawe w'umukonyine murabana? Nyuma yaho nakunze inzoga nkunda indaya twaje gutandukana. Iyo nasinze nago cyagura. Ndi kugire. Ntabwo cyagura. Bavana hano. Waburi umukecuru waburi ikirajya Yesu. Yego wenda Nzovu byaramuraniye n'abandi
bamwe na bamwe muri no minsi biri kubananira ahubwo pasite tubwire ubundi biba bimeze bite muri no minsi abantu bari gushaka ubundi byifashe gute nta mukobwa ushobora gushyingirwa umuhungu bataryamanye biba bitabaye bityo umuntu yamugira umugore muzamenye ko muri abasamba nicyo kimutera ewe naho byapfiriye mbese pasite ko bari kukwaka ijambo abasamba mbabarira ndabivuga nanjye mfite abakobwa mfite n'abahungu impamvu bivuga ni agahinda twumvikane pasi ntabwo usigaye usezeranya abagore n'abagabo nushaka ubimenye ishyano ryaraguye niba abantu bumva ko ahajya ajyanye ibyifuzo bye Angel Bell Mutabaro umva winca mwishamba nanjye nakuretse nkora mu ntoki gato oya niba ukora mu ntoki ushaka kunshyiramo imyuka ntazi ariko pasite ibyo uvuga abantu ufite ishingiro reba uburyo abagore basigaye baca inyuma abagabo bakanabajijisha wa akanyanga mu mutaranda ariko ba mudugudu nabo barakabije buri munsi ng'imisarani muri iyi nzara ko ndi kumva ngo yitwa hagarari kurye ngo hagarari gushikure hari umuntu araje aragunya miki nubwo reka dukomeze duseka rero n'abarashe imbogo mu buryo bw'imyandikire izi mbogo reka nzihere ku muhanzi witwa Tasiyeti Tusi muramuzi ni umuhanzi muzi cyane yagiye kuri stati ye maze ashyiraho iyi ndirimbo yatewe bose babireba tuyizi imitima y'abandi irahagaze ntibakiryama ngo bashaka kubona wangara iyo ntibazabibona hanyuma ahita aza hasi arandika ati ntibazabibona nibiyakire wumvise ko indirimbo yavugaga ngo ntibazabibona ariko we yiyandikiye ati ntibazabibona yewe Tasiyeti Tusi we ayirashe imbogo imbogo ikurikiyeho n'ikinyamakuru cyitwa Inyarwanda ntabwo cyabura kuduha show murabizi Inyarwanda yaragiye yandika iti amakuru bandikaga iby'umukinnyi Byiringiro Rage yavuze baranditse bati tumaze iminsi dufite igisebo nta nsinzi mbese tudatanga ibyishimo rero intego nzaye ni uguha abanyarwanda ibyishimo n'ibindi bikomeje hasi none se Byiringiro Rage ko mwamubeshyeye yaravuze ngo intego nzaye mwanditse nzaye Inyarwanda ntabwo muri kubireba mwanditse nzaye ntabwo mwanditse nzanye ubu se murahakana ko mutayirashe mwarayirashe Inyarwanda gusa ibinyamakuru ko bisigaye bizirasara reka nkurikizeho imbogo z'ikinyamakuru cyitwa Isimbi rero yagiye yandika iti hariya hasi muri kwasoma handitse ngo umunyamakuru Emarito yasanze umugore we muri Canada none se Isimbi we ngo ni Isimbi News mwanditse umuki ni umunyamakuru uburiya seru muzayishyiraho ryari ikinyamakuru Isimbi muza mumbwire umunyamakuru niko mwanditse mwari kwandika umunyamakuru murangije mwandika umunyamakuru mwarayirashe Isimbi kugira ngo se niyo mbogo yonyine ikinyamakuru Isimbi cyarashe oya Isimbi yaragarutse irandika iti abakinnyi bane ba Rusago ntibari Rusago barakomeza bati batunze private jet zihenze kurusha abandi ariko ikinyamakuru Isimbi we musigaye muduha namwe sho yewe ngo ni abakinnyi bane ba Rusago ikinyamakuru Isimbi uyu mukino se witwa Rusago cyangwa Rusago ubaho ubu ntimwashatse kwandika muti abakinnyi bane ba Ruhago ni aba Ruhago mwashatse kwandika
kinyamakuru isi mwana yirashe ya hatari ya danje ngeze ku mbogo y'ikinyamakuru cyitwa ndavuga hano ni hano Radio TV 10 Rwanda kuri web ni Radio TV 10.rwa mujye munanyarukirayo mujye gusoma haba hari inkuru nyinshi aho rero ni imbogo ngiye kugusomera yaturutse imbogo rero iri kuri web ya Radio TV 10 akadomo rwa yivuga gute ni kuri inkuru uri kureba banditse uri kubisoma ngo umushinga ngo wa Move Africa utegerejwemo umuhanzi w'umuraperi Kendrick Lamar n'ibindi hasi baraje barandika bati uyu mushinga utegurwa na Global Citizen kubufatanye na uri kubireba bira ntago birimo imbogo uzangizwa ku mugaragaro ku itariki ya 6 Ukuboza ariko se Marite na Joshi nimwe mwanditse iyi nkuru mwanditse ko uyu mushinga uzangizwa baranditse bati uzangizwa ku mugaragaro kuwa 6 Ukuboza 2023 muri BK Arena none se uyu mushinga w'abandi mwanditse uzangizwa cyangwa uzatangizwa ku mugaragaro Radio TV 10 we namwe muduhasho arayirashe namwe imbogo rari kurikiyeho mbega imbogo ko nari nyinshi ni imbogo y'ikinyamakuru cyitwa TV1 kuri televiziyo yabo hasi muri scrolls baraje barandika bati Uburusiya bwongeye kurasa misile mu mujwi wa Kiev nyuma y'agahenge TV1 we Uburusiya bwarashe misile he mu mujwi Uburusiya ngo bwarashe misile mu mujwi cyangwa ni mu mushwi TV1 kwa Kenisi niko nimo kubona mu munyamakuru witwa Fizi yewe Kenisi we nako TV1 we arayirashe namwe Rwanda ruhereye mu kahe karere akarere ka Kasaba no urabyize neza ko ruherereye nani so ugize ngo tabizi niho ruherereye Rwanda Rwanda ruri mu karere ka Gasabo akarere ka Kasaba so riti kumva ari nk'iki yaba ari ingwe cyangwa intare urabyizeye neza kuko intare ni inyamaswa ikaze kandi ijyana n'ingwe Ibindi wari abantu leta ntabwo ibibazo Rwanda rwabonye ubwigenge ryari Rwanda rwabonye ubwigenge ryari ko nimba ari kuri ndumva ari mu kwa 7 ku itariki 4 nimba ntibeshye ubwo nimba ari 1,100 ibyo ntabwo mbyibuka igihugu cy'u Rwanda cyabonye ubwigenge ryari cyabonye ubwigenge mu 1990 muri 97 ibyo bita cyane nka twe b'abasitari sibyo ibyo bita kujoyinga umve Nzovu neza avuze kujoyinga kandi nubyumva neza ashobora kuba yarashakaga kuvuga kwinjoyinga ko muvuga ngo turinjoyinga ugase ubuzima bwose ukahora mu kujoyinga gusa kujoyinga uyu musitari agomba kujoyinga ndetse wumva kwinjoyinga ashakaga kuvuga uyu musitari agomba kujoyinga abasitari twebwe nta kugira umugore umwe oya iyo nasinze ntabwo ncagura ibindi kubwire ntabwo ncagura waba uri umukecuru waba uri ikiragi DJ Brian nawe amategeko ya make up kirazira kugira ngo umuntu akuvugisha amagambo menshi iryo ni irya mbere kirazira guseka
no kuvuga bari kugutera make up kirazira kureba bari kugushyiraho shwab ari shwab no kirazira kureba bari kugushyiraho shwab Jajenike oya akoshatesha kandi Jajenike muri make up to slap him eyelashes eyelashes kandi baranyifatiye ngo neyo rash DJ Brian ni umuhungu nuko afite amabere ameze nk'umuhungu manza hari ikinyabibiri manza atari umukobwa manza ari ikinyabibiri ari umuhungu akaba n'umukobwa da DJ Brian kinyabibiri kibaho lemon parankwi ko numva ngo kibagaho da twasezeranye twasezeranye Levar tunasubikiye iby'uyu munsi guys reka tuzahura ubutaha ahubwo komeza ubare natwe ku mbuga nkoranyambaga nge nitwa Eska Fifi ciao ciao Levar reka sensezera umukobwa gicucu imbwa nikura niruzaze nanjye rwose ngerageza ngo mutahe njye kumbwa imwe sinjye kuyiga Jesus Christ